L'AFC ubutegetsi M23 bwa Kinshasa rappelle solennellement qu'elle ne nibukomeza restera gutera jamais amabombe ku les bras basivile, croisés ihuriro pendant que les AFC civils innocents M23 sont dutangaje systématiquement ko pris pour tutazarebera cible. na rimwe ubwo bugizi Elle bwa met en nabi, garde le régime de ko Kinshasa icyago partout tuzagikubitira où il aho persistera. giturutse. Dans la Ibi ni commission de ces crimes, ibyatangajwe n'umuvugizi l'AFC wa M23 AFC employera à M23 ni neutraliser ces Lawrence menaces Kanyuka, à leur source. aho yarimo atanga ubusobanuro cyangwa se arimo aravuga ku bimaze iminsi biri gukorerwa abasivile muri groupement ya Fizi, hariya za Kisangani naho ngaho za Uvira hose hamaze iminsi hari kubera ibikorwa bikomeye cyane by'ubugizi bwa nabi kandi byibasiye abasivile, amabombe yagiye aterwa yibasiye abasivile nk'uko bikomeza kugenda bigarukwaho. Ni mu gihe ku ruhande rw'abahagarariye umuryango wa AU cyangwa se African Union barimo uwahoze ari perezida wa Nigeria General Olusegun Obasanjo, barimo perezida wa Togo uriho ubu ngubu yitwa Faure Nyasimbe, hariho wabaye perezida wa Kenya ni Uhuru Kenyatta, harimo abangaba wabaye perezida wa Centrafrica, n'abandi bayobozi bagiye batandukanye bose bafatanya mu gushaka igisubizo hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ikibazo cy'umutekano muke hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abo bose bamaze iminsi bari kuzenguruka hano mu karere k'ibiyaga bigari, bageze hano mu Rwanda bakirwa na nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame, urabyibuka bagirana ibiganiro bivuze ngo bari barimo bagira ngo bumve ese ku ruhande rw'u Rwanda rwaba ruhagaze hehe muri iki kibazo cy'umutekano muke uri hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bagiye muri Uganda naho bumva uruhande rwa perezida Yoweri Kaguta Museveni uherutse kongera gutorerwa manda y'imyaka 5 iri imbere, hanyuma akaba ari inararibonye muri politika hano mu karere k'ibiyaga bigari, bagomba kumwifashisha nk'inararibonye cyangwa se nka mukuru wabo, akaba ari nawe waba uzi ikibazo kiri hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bagiye mu Burundi naho baganirije perezida Evariste Ndayishimiye, yewe banaganiriye n'uruhande rwa M23 nabo bumva icyo bari gutekereza. Ni mu gihe niba ubyibuka neza hari amasezerano ya Washington DC yasinywe hariya imbere ya perezida Donald Trump, ukanabyibuka kandi ko hari n'amasezerano y'agahenge cyangwa se ibiganiro byo kurambika intwaro hagati ya M23 ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyangwa se ubutegetsi bwa Kinshasa. Ibyo bikaba byari bimaze iminsi biri kubera hehe, biri kubera i Doha muri Qatar, na n'iyi saha ngo biracyakomeje. Ubwo rero uyu General Olusegun Obasanjo aravuga ko iki kibazo kiri hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo atari icy'uyu munsi wa none, ahubwo iki kibazo ngo kimaze imyaka igera kuri 60, imyaka igera kuri 60. Bivuze ngo n'igihe yari ku butegetsi iki kibazo cyari gihari. Perezida Museveni we akavuga ati twebwe wagira ngo hari hano mu gihugu cy'Ubuganda niho habaye indiri y'impunzi, ati kuko kugeza kuri ubu ngubu kugeza uyu munsi tuvugana harimo harabarurwa ibihumbi 500 by'impunzi zaturutse hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zije hano muri Uganda, hari abaturutse hano aho za Sudani n'ahandi, ati wagira ngo hano niho habaye indiri y'impunzi. Ati rero urumva ko natwe ni ikibazo kiduhangayikishije hano mu karere k'ibiyaga bigari. Ibi byose rero nk'uko biri gukomeza kugenda bigarukwaho, hari amakuru ari guturuka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, avuga ko ihuriro AFC M23 bamaze kuba bafata abacancuro barwanaga ku ruhande rwa perezida Felix Tshisekedi, bakaba barimo kubakoresha bababwira cyangwa se babereka ibice bimwe na bimwe cyangwa se ibikoresho bimwe bari maze iminsi bari gukoresha bahawe n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Abangaba rero bakaba bari ku rugamba, bari kurwana ku ruhande rwa AFC M23. Reka ngushimire kandi nkubwire ngo warakoze cyane wowe udahwema gukurikirana ibiganiro byacu uko bwije nuko bukeye. Ni Butterfly Media TV ikugeza amakuru ya politika bari kugenda caracara mu karere k'ibiyaga bigari. Turi mu ijoro ryo kuwa gatanu Gashyantare 2026 hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iki kibazo kizakemuka
gite, amaherezo azaba yahe? Yewe abashinzwe ibiganiro baricaye bari kugira ngo barebe ko umutekano wagaruka no mu karere k'ibiyaga bigari. Yewe ihuriro FCM 23 baravuze bati reka tube dusubiye inyuma twumve ibyo amahanga asaba, yewe n'ibindi byose byagiye bikorwa, ariko ntabwo hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo harabonerwa igisubizo. Uyu Olusegun Basanjo aravuga ati umenya tutaramenya indwara iri hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, mu gihe tutaramenya iyo ndwara nta nubwo dushobora kuyibonera umuti. Kora subscribe, share na comment kugira ngo tujye dukomeza kubana uko bwije nuko bukeye. Urakoze cyane. Ntatinze rero, ni ibimaze iminsi biri kubera hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ikiriho cyo umaze iminsi uri kumva ko hari imirwano imaze iminsi iri kubera muri groupement ya Fizi muri komine ya Minembwe, yewe na za Uvira. Urabyibuka ko intare za Sarambwe zavuye mu mujyi wa Uvira ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka wa 2026. Ni nyuma y'uko uyu mujyi bari bamaze kuba wigarura ku itariki 9 z'ukwa 12 2025. Urabyibuka neza nk'ibyabaye ejo bundi, induru ziri kuvuga, urabyibuka abantu bari gukoma amashyi, ababyeyi bishima bikoza mu bicu bavuga bati koko iza Sarambwe zifasha umujyi wa Uvira. Bamwe kubera ibyishimo bagize gutya bararira. Bararira kubera ibyishimo bavuga bati ntago byumvikana ukuntu izi ntare za Sarambwe zimaze kuba zigira gutya zikaba zigaruriye uyu mujyi wa Uvira. Ni nyuma y'uko bari bamaze kuba bigaruriye umujyi wa Goma ku itariki ya 27 z'ukwa mbere 2025. Ku itariki 16 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2025 baje kuba bigarurira uyu mujyi wa Bukavu. Nuko niko gukomeza baza berekeza hano za Uvira no baza kuyigarurira kuri ya tariki naje kuba nkubwira hejuru. Urabyibuka neza ko mu minsi yashize nk'uko byagiye bikomeza kugenda bigarukwaho, byatangajwe ko cyangwa se abo ku ruhande rwa leta y'u Rwanda baje kuba bavuga ko ngo bafatanya, bakoresheje inshinga gufatanya. Baravuze bati dufatanya n'ihuriro AFCM 23. Hanyuma rero uyu Colonel Nanga we yaje noneho asa n'ubihuhura. Ni nyuma y'uko abantu bari bamaze iminsi cyangwa se hari uruntu bavuga ngo u Rwanda rufasha M23, u Rwanda rukabihakana rwivuye inyuma iki noneho uyu nguyu ambasaderi w'u Rwanda muri Etats-Unis d'Amerique akaba yaraje kuba ashyira umucyo kuri iki kintu, avuga ati dufatanya na M23 kuko dufite icyo duhuriyeho. Ni ikihe? Ni icyo kurwanya uyu mutwe wa FDLR wasize ukoze amahano hano mu Rwanda. Abantu bakavuga bati ese M23 itandukanye n'u Rwanda? Abandi bakavuga bati ntaho bihuriye. Kugeza kuri ubu ngubu rero Colonel Nanga nawe yaje avuga ati noneho nubwo mumaze iminsi mwumva bavuga ko dufatanya n'u Rwanda mu kurwanya iyi FDLR yasize ikoze amahano mu Rwanda yimitswe n'ubutegetsi bwa Kinshasa, ati ntabwo ari ibyo gusa, ntabwo ari cyo gihugu dukorana nacyo cyangwa se dufatanya nacyo, n'Ubuganda nabwo turafatanya. Kandi wajya no kureba koko ugasanga Ubuganda nibwo bufatanya na M23 cyane kurusha u Rwanda, kuko bafite imipaka myinshi bahuriyeho. Yewe kuva uriya mupaka warigeze kuba ufungurwa, murabyibuka, byahise bigaragaza ko M23 igiye gukorana bya hafi n'igihugu cya Uganda. Hanyuma rero nk'uko byagiye bikomeza kugenda bigarukaho cyangwa se bitangazwa, uyu Olusegun Basanjo akavuga ati twebwe turimo turirukanka, twagiye Washington, twagiye Doha muri Katari, twagiye muri Tanzania, twagiye muri Kenya, twagiye muri Angola, twagiye n'ahandi muri Togo. Aho hose ati mu by'ukuri twagiye, ariko kugeza saa izi ngizi ntabwo turasobanukirwa cyangwa se ntabwo turamenya indwara iri hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ati ikibazo gihari kimaze imyaka 60. Ni imyaka 30, ntabwo ari cyane, ntabwo ari cy'ejo bundi, kimaze imyaka 60. Ati rero kuva
tutaramenya indwara iri hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ni nayo mpamvu kuyishakira umuti bitapfa gushoboka kano kanya. Ikintu cya mbere tugomba kubanza gukora ni ukubanza kumenya ngo indwara iri hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni iyihe, noneho n'umuti ugomba kuyivura ni uwuhe. Naho bya bindi byo kugendera hejuru, bya bindi byo gutoneka igisebe ntitugikande ngo tukibabaze nyiramwe ivemo, ati ibi ngibi ntacyo bizatugezaho. Ibi ngibi rero biragaragaza ko hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ubundi ikibazo kikiri umuzi, cyangwa se navuga ngo ikibazo kiracyari cya kindi. Kuko niba ubyibuka neza mu ruzinduko nyakubahwa Perezida Felix Tshisekedi yagirira hariya muri Angola no muri Togo, yaje kuba avuga ngo ni ukubera iki aba bahagarariye cyangwa se aba bahuza b'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, kuki ngo badashira igitutu kuri M23 ngo ive mu mujyi wa Uvira. Icyo gihe ntabwo bari bakavuye mu mujyi wa Uvira, ndetse ngo no kuva mu bindi bice bafashe ibyo za Kamanyola ngaho za Bukavu, za Goma n'ahandi hose hagiye hatandukanye. We rero yaje kuvuga ati ngewe nta kindi kintu ngiye gukora, ngiye gushira iherezo kuri iyi ntambara, ngiye gutangiza intambara. Yewe bikaba binavugwa ko kugeza kuri izi saha uyu mugabo amaze iminsi ari gutoza yarukirisa abandi basirikare bashyashya. Habayeho rekrutoma y'abasirikari bashyashya, bamaze iminsi bari guhabwa imyitozo. Hari n'akavideo kamaze iminsi kari gutrendinga ku mbuga nkoranyambaga k'abasirikari b'abacancuro bamaze iminsi bari gutoza abasirikari bo ku ruhande rwa FARDC ngo bagiye kuza ngo kurwana, hanyuma bakisubiza uyu mujyi wa Goma. Warabyumvise cyane, ibyo ngibyo twabigarutseho mu biganiro byacu byatambutse. Ariko noneho abantu bakavuga bati ese uyu mugabo ko tubona ashize imbaraga mu bijyanye no guhangana cyangwa se n'intambara, twebwe tuzakomeza kumurebera, tuzakomeza kwicara? Natwe niyo mpamvu tugomba kugira gute, niyo mpamvu tugomba guhaguruka tukarwana nawe. Ari nabyo uyu muvugizi wa AFC M23 Lawrence Kanyuka amaze kubatangaza, avuga ati ntabwo tuzigera na rimwe turebera ibi bitero biri gukomeza kugabwa ku basivile. Ati ibyo bitero tuzabisanga aho biri guturuka. Aho biri guturuka n'ahandi ni mu gihugu cy'u Burundi. Nubwo bwose amakuru ava hano mu gihugu cy'u Burundi avuga ko ikibuga cy'indege cya Bujumbura kimaze iminsi gifite ikibazo, ariko ngo Perezida Evariste Ndayishimiye kugira ngo agere muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyangwa se wenda atanga umusada hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ari kujya kubikorera ku kibuga cy'indege cya hariya muri Tanzania. Niyo ari kwerekeza, niyo ari kujya. Ahandi ibyo bitero bituruka bikibasira abasivile ni bituruka za Kinshasa. Ni Kinshasa. Uyu rero Lawrence Kanyuka akavuga ati nta handi hantu tugomba kurwanira, turashaka cyangwa se tugomba kurwanira aho ibyo bitero biri guturuka. Kandi iri jambo ryagiye rikunda kuvugwa kenshi, bavuga bati twebwe ntabwo tuzarwanira aho muri kudusanga nkaho za Kisangani, ahubwo twebwe tuzaza aho ibyo bitero biri guturuka. Ni hehe? Ni Bujumbura, ni Kinshasa. Ubwo urumve intambara ntigiye kubera. Ibi ngibi babivuze kenshi, ari Colonel Nanga yarabivuze, ari General Sultan Emmanuel Makenga yarabivuze, ari Colonel Wiringoma yarabivuze, none n'uyu ngura Lawrence Kanyuka nawe warabivuze. Aba bayobozi bose bahuriye ku kintu kimwe cyo kuvuga ngo ibitero bazabisanga aho biri guturuka, niho bagiye kurwanira. Hari n'abantu bamaze iminsi bavuga bati niba intambara yamaze kugera Kisangani, akaba ariho bamaze iminsi bari kurwanira, ati zo ubwo urumva hasigaye iki? Kisangani niba ariho bamaze iminsi bari kurwanira, hatumva hasigaye iki? Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero amakuru aturukayo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aravuga ko AFC M23 yaba irimo gukoresha abacancuro bahoze barwana ku ruhande rwa Kisekedi. Aba bacancuro biravugwa ko bafatiwe ku rugamba muri groupement ya Fizi muri commune Minembwe ndetse na za Uvira, ndetse bikavugwa ko aribo bafashije ihuriro AFC M23 kugaba ibitero ku kibuga cy'indege cya Bangka giherereye Kisangani. Ni mu gihe amakuru aturuka ku Pwezero avuga ko mu mirwano yiriwe iri ko habera uyu munsi w'itariki ya 4 z'ukwezi kwa Gashyantare 2026 yafatiwemo umusirikari ukomeye cyane w'umajoro wo mu gihugu cy'u Burundi.
ikindi umusada w'ubwato bwari buturutse mu gihugu cy'u Burundi, ubwo bwato baje kuba baburasira mu nzira ngo buza kuba busubirayo butaje gukora cyangwa se budakoze icyo bwagombaga gukora. Urumva babubonye barangije baburasaho, mu kuburasaho rero bavuze bati reka twongere dukube dusubireyo, uyu muriro ntaho twawukira ntaho twawishoramo. Intare za Sarambwe zabokeje igitutu zibotsa umuriro barangije bavuga bati reka twongere twisubire rero dukize amagara yacu. Ubu bwato rero ngo bwahise busubirayo butageze ku rugamba cyangwa se kuri shado bataye cyangwa se butageze ku kibuga cy'imirwano ngo bugeze ibi bikoresho cyangwa se abasirikari aho bari bagiye kurwanira. Imirwano yabereye Minembwe yaguyemo abasirikare 8 b'u Burundi bishwe na twirwaneho nk'uko byatangajwe. Ibi ngibi biracura iki? Ibi ngibi biravuga iki hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo? U Burundi bukomeje kwijandika muri intambara. Perezida Evariste Ndayishimiye amaze iminsi ari kwikomanga mu gatuza avuga ko ngo yarwanye n'inkotanyi ngo mbere yuko zinjira cyangwa se zerekeza no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi ngarazitsinda. Ese aba ngaba M23 yaba atari kubatsinda se cyangwa se baba baramunaniye, hanyuma yarangiza akavuga ngo yarwanye n'inkotanyi? Umenya hari inkotanyi yarwanye nazo, umenya atari z'u Rwanda, hari umenya ari abandi biyitiriye kuba ari inkotanyi. Naha niba ari inkotanyi z'u Rwanda ntabwo byaba birimo, ntabwo byaba birimo. Ku munsi w'ejo twakugejejeho ko muri Sud Kivu za Kaziba Warungu igisasu cyahitanye abagera kuri 97. Imibare yakomeje kugenda yongera, biravuga ko bamaze kuba 105, hanyuma n'abagera kuri 237 nabo barakomeretse bikomeye cyane. Imibare rero iri gukomeza kugenda yongera y'abari gukomeza kugenda bapfa kubera iki gisasu cyaje kuba giturika cya mine hano muri Sud Kivu za Kaziba. Mwoka byaramwe, ibintu ntago byoroshye, abasenga musengere, abanyamurenge bari hariya za Minembwe, ibintu biri kuba ibindi. Ni mu gihe ku munsi w'ejo hashize urabyibuka ko uyu nguyu ni umuvugizi wungirije wa MLDP twirwaneho, akaba yitwa n'umuvugizi wa MLDP ni Colonel Kamasa Ndakize, yaje kuba avuga ko kuva tariki ya 30 z'ukwezi kwa mbere 2026 kugeza tariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri 2026 ngo drone zigera kuri 18 zari zimaze kuba zoherezwa mu kirere cya Minembwe ngo zigabe ibitero ku basivile. Mwoka byaramwe. Ibi bintu sinzi aho bizagarukira. Abasenga musenge, sinzi uko bizagenda. Abandi ni mu gihe bavuga ko ngo igihe Perezida Felix Tshisekedi atarava ku butegetsi cyangwa se atarakurwa ku butegetsi, nta mahoro ashobora kuzaboneka hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa se muri Kongo by'umwihariko. Hanyuma rero ngo ntabwo intare za Sarambwe zikirwana vis-a-vis kwa kundi ngo bafashe umujyi wa Goma barwana barebana imbona nkubone. Reka ngo ubu ngubu basigaye bakoresha systeme yitwa ISBISU system. I see you before and I shot you. Nuko ngo ni kwa kundi bashobora kohereza igisasu iza Sarambwe zikaba zakibonye kubera iyo systeme bafite, barangiza nabo bagahita bohereza ikindi gisasu kigomba kukizimiriza mu kirere kitarabageraho. Cyangwa se ubwo muri kimwe urumva iyi systeme nk'uko Colonel uyu ni Lawrence Kanyuka nk'uko yabivuze, yavuze ati tugiye kujya tubasanga cyangwa se tugiye kujya tubarasira aho ibyo bitero biri guturuka. Niya systeme bagiye kujya bakoresha. Noneho igisasu cyamara kurekurwa, kikimara kurekurwa tayari bagahita bakizimiriza aho ngaho, ubwo n'abari bacyohereje kigahita kibahitana. Ubu ngubu niyo gahunda iriho. Ubwo ni ubutumwa bugenewe Uburundi, bukaba bugenewe Kinshasa. Hanyuma nunkundira ukajya ukomeza kubana natwe, uzajya ugezwaho amakuru aba ari kugenda ari gucaracara hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nyagasani akomeza kurinde. Bye bye.